ndagutumiye umuracu nziza abapangi baruguru uri kumwe na Clement Witonda reka dukomeze twiyumvira abapangi bo kwa Muzesuna Muze bwanwa bashyize ibintu bitukura bya orange mu bwanwa niba ari hina niba ari tentire simbisi niba kaneza igice cya kabiri kwagishoreje ku igarage aha akora mu type Jibril ugenda mu kamodoka gatoya utereta mutako umukobwa wa Muze bwanwa Jibril umukanishi nyine Jibril amaze gukora imodoka y'umukire w'umubosi umukobwa arusigaye muri iyo modoka mu gihe umubosi yaragiye kwishyura Jibril banareye imodoka ko yakize bareba nguruka munsi yarafashe telefone arimo guhamagara mu gipangu cyo kwa Muze Suna bari dusoje rero tugiye kumenya uwo ruhamagawe n'uwo mukobwa ari wicaye muri iyo modoka cyo mukobwa nayo tugiye kumumenya nyine n'uwo yari arimo guhamagara duka ko mu gipangu kwa Muze bwanwa yabaye bapfusi n'inda yambaye nibiba byoroshye mbega ruhani nk'uyu muri icyo gipangu aha muri watse baba hashumitse niba uri mushya nokora kuri subscribe umuntu zacu uzaba ibintu byinshi ariko kandi izaba muri inyigisho nyinshi tugirana ibihe byiza kwere guhe tumaranye igihe ibuka comment n'ibindi like ndetse ushobora no gusharinga ku bantu bikunda iyi nkuru nkutse ko iyi nkuru ari iy'abakuze nyine aha ni mu nkuru z'urukundo mix uri inshuti y'akadasohoka wowe mushyashya duhe ubwa mbere urutangira n'igice cya mbere cyangwa niba utari watangiye inkuru kuko igice cya mbere hari benshi kitagezeho kandi niho pfundo ry'inkuru nyine kugira ngo turusheho kwisobanukirwa ngende Clement ikaze Alo bite ni fresh ndee tuvugana nawe nanga kwemera na nimero yanjye ugira se sorry nkoresheje indi nimero rata ninge Natasha bite Kevin kibaruma abanyiteku ni fresh bimeze bite Jori ndirenze kuri wawe muri geto numvaga imiziki irimo guhinda mu nzu yawe navuye mu gitondo muri family Kevin nasize radio ivuka ariko ari impamvu nasize ivuka umva radio nshaka kumfasha ko dukina Kevin ngo diro Diro nyobaki mbere ko mubwira yo diro uyu munsi ura buri free cyangwa hari ahantu uri buke oya ngende free ko nimugora nk'ibisanzwe ndajya muri tize tu ndajya kwirukanka nimba ngomba kugabanya ibintu ure nyine akuya nka kabira umva bamenya uko ni ibintu biterera nshaka ko nimugora tuza kuba turi kumwe turavaho ngaho mu gipangu ndakujyana ahantu heza kuri hotel tujye kuryoshya eregejo nkoze makasi nabikumbuye cyane nuko nyine tutabonye akanya keza ngo twisanzure yashaka kuri bome kurusha ko ejo wampaye ibyo bya siporo kare kubishyire ku ruhande siporo uzinkorereho zikore ku mubiri wanjye yampaye inka urabyumva Kevin ariko Natasha ubwo si byo ni ibintu nyabaki akabuza brague umva bamenye njye na brague mfite biri seriye umva rero nkubwire ngewe Juri Natasha ngiye nta mafaranga nifitiye yo kukujyana ngo mu byumbe yongeye kandi biriya ntunabigire big deal biriya ntabirinzi twabikoze kuko buri wese yumvaga yifuza undi nubigira akamenyero rero nagukubisha hasi uzajya uvuga ngo tugende ngo tujye kuryamana ariko jya uri ku burezi wewe nakubwiye ko ngiye kuguha rinye Kevin ubuso kuri mukuru nanjye nkaba mukuru ngende ashaka ko turi bujye gukomereza hejo byarangiriye nta nubwo byarangiye n'isi oya utumva ko twatangiye kuba abasheri oya nanjye uwo mwanya ntabwo nawubona wenda tukaba friends for benefits mbega twabikora hanyuma buri wese twajya tumara kubikora agakomeza ubuzima bwe ubwo mwihariko nta muntu winjirira undi mu buzima hanyuma ibyo ngibyo wibagishaga ngo nta mafaranga ufite ngo ikofi yawe ngo ihagaze ubusa ibyo ntubigutere ikibazo genda byihagararira wowe dira tugiye gukina ahubwo niyo ugiye kumva ntaribi umva ukuntu bimeze ugiye kunyoherereza mesaje wandika uvuga ngo tibuka mama mudogo bamujyanye ku bitaro ngo ngwino dusangiye uhita uvuga gutyo muri iyo mesaje ugiye kunyandikira umukobwa yavugaga ibyo arimo kubwira ibingibi Kevin ngo bandike iyo dira ngo ya mesaje ngo Kevin ayimwandikire arimo kurarangaza hanze arebe ko amabosi bicaranye mu modoka aje gukoresha imodoka atagaruka akabyumva none se ubwo nyine niyo turi buhurire uwibanze unyandikire iyo mesaje Kevin yumvikanye gutyo arimo kubaza uyu mukobwa nyine Natasha babana mu gipangu mwaje kumutira flash ngo amushyire filime kuri flash niwe wari uri muri ya modoka kumbe bagiye gukora ku igaraje kumenesha amavuta nyine umubosi bari kumwe ahita amubwira ngo unyandikire mesaje ivuga ngo ngoma mudogo bamujyanye ku bitaro ngo tebuka ngo ameze nabi okay uyu mesaje we wiyandika ngiye kuyikoherereza uhita uyimforwardinga bisanzwe muri mesaje isanzwe uranyumva ubikore vuba vuba kandi hari umuntu ushaka kwikiza ubikore gutyo urabyumva Natasha nyine uba mu gipangu cyo kamuze bwanwa wari wiciye muri iyo modoka no kuherezaga yabwiraga nyine uyu musore ngo ajye kumwohereza iyo mesaje ngo ahita yimuforwardinga umupanga y'umushyashya Kevin nyine Kevin twabonye watangiye kubakoramo akazi abo mu gipangu yahise abona uwo mutipe nyine uwo mubosi bari bazanye gukora imodoka asa nk'ugarutse ahita akupa vuba vuba ahita yijijisha ahita yandika iyo mesaje vuba vuba ahita yohereza Kevin muri ako kanya rero umuntu rogiye gukoresha imodoka wari umaze kwishyura Jibril turamuzi teretana n'umukobwa Muze bwanwa mutako bamaze kumwishyura nyine umuntu wari umaze kwishyura itaza mu modoka nibwo yasanze rero uyu Natasha nyine Jori ibyo yabirangije yibere muri foni ye yamaze kohereza iyo mesaje ategereje ko bamwohereza iyo mesaje yindi suwite hati bitesh nagusize wenyine sorry ban naringiye kurangizanya n'umukanishi nta kibazo mukunzi
Sheri, soko twabipanze ibintu byose si fresh, ni turi bwigire kumasi. Umazi neza kuri hotel n'undi bukurasi. Ubwo nyine turamara y'iminsi ibiri kandi nta kibazo giye gihari. Hari icyo bikubangamiye hose? Uyu mugabo wagaragaraga afite ikidakinini bivugaga mwenyura yamaze kwinjira mu kamodoka kanyine imbere yicaranye na Natasha. Nta kibazo ahaniye munsi uranyishimisha uko ubishaka kose gese ko mari. Ubundi biba ari kofi yawe gusa. Natasha yavugaga ibyo iyi modoka bayicana nyine bayatsa kugira ngo ayitsimbure ndetse Natasha foni yari yiteretse yiterika hafi neza ya shoferi imbere hafi yo kurivura ese akuramo nyine ibyo yisiga mu maso n'ibyo yisiga ku munwa nk'amalipusheni n'amalipstick n'amayenjo face n'ibindi atangira kwikoraho nyine yikubita igishahuro mu maso iminwa arayisigira jejeta mbega byatumye uyu mugabo bicaranye mu modoka yewe yishima cyane abonaga mbega uwo munsi agiye ngo kurya n'isi imodoka yari imaze kugera kuri kaburimbo vitensi batangiye kugenda bazihinduranya nyine iyo modoka y'umugabo yari yatwaye iminota mike nk'uko uyu Natasha yarabwiye nyine Kevin ngo nka nyuma y'iminota 5 ahita yohereza iyo message ya forwarding message yahise yinjira muri telefone ya Natasha ani telefone yawe irahamagaye ariko ndakeka ko arimo message ari kwinjira uwo mugabo nuko yavuze wari utwaye imodoka baby yinsomere ndimo ndisiga mu maso mbabarisha kambanze negire fresh ntaza kugusebya Natasha yarimo kuvuga gutyo yemerera umugabo utwaye imodoka ye ngafata iyo telefone ngo amusomere message umugabo utwaye imodoka nawe so kwicinya icyara ngo yabonaga ko ari umuntu ukunzwe kuri ino si ya rurema Ugeze nubwo umukobwa ngamwemera ngo nsomera message yewe yabonaga ngo yaraguye ahashashe yaritora guri umwana mwiza witonda ngo umukunda kubi ngamwubaha nyine cyane mu mabara yose uyu mugabo rutwe imodoka agisomye iyo message yahise yikanga ariko nawe wakikanga bitewe na message yarasomye aha hari abantu babazi gutegura uyu Natasha ndamwemeye baby bigenze bito kuri mu kwikanga sheri iwanyu ashobora kuba hari ikibazo disi iwacu mu rugo ikibazo ngo byigenze bite mperezi yo telefone yanjye Natasha Jolie rero akivuga gutyo yese ariko ibyo yisigaga nyine ahita amuhereza iyo telefone nibwo uyu mugabo yashatse ahantu ku ruhande heza hatengamaye aparika iyo modoka kuko yarabonye ko sheredisi we ngo iwabo hari ikibazo akomana reka twigarukire Kevin aho yari ari rero mu gipangu kwa Muzebwanwa muri geto y'inyine wimukiye nk'umupanga y'umushyashya we yari yumiwe yibaza uwo mukobwa ngo impamvu amubwiye ngo nyoherereze iyi mesaje vuba vuba uyu mukobwa hari umuntu arimo gushaka kureba mu bwonko hari umuntu bari kumwe kandi n'ikigabo nabivumbuye iriya message arashaka kugira ngo amurye buriye ntakabuse uyu mukobwa ni rwo n'umuturanyi wanjye n'itawuniri ndamwemeye uzi ko mise mutinya Kevin yavuze atyo amaze kumenya ukuri kuri uyu mukobwa nyine byari ukuri uriya mukobwa yari amubwiye ngo agiye kuyimu forwarding iyo message ngo ahita yimwoherereza ubwo iyo message yinjiye kwa Kevin arayisoma arangira anayimu forwardingira nyine sister tebuka mu rugo mama dog agize ikibazo aguye igihumure kubera pressure basanga twamugejeje kwa muganga iyo message nuko uyu mukobwa yari yayanditse ashoboraga gutuma rero bamenya nyine yikanga abona ko umuturanyi wari kamugiye ariko byari ngombwa ko amusubiza message ye nkuko yarabimusabye yabonaga we nta kimutwaye uyu mukobwa agira gahunda nyinshi azi no gutegura izina rya Kevin yari yarihinduye yandikamo ngo Maria ko yasevinze izina rya message rereje yasometse nkawe yoherejwe na Maria nibwo cyo kigabo cyari gitwaye rero cyambwiye ngo iwanyu ngo nakeka ko hari ikibazo ibyo bwo telefone yitirwaga ku ruhande uwa mu boss utwaye imodoka rero waje kumenesha amavuta amaze gusoma ko ari Maria wohereje iyo message yagomba gukeka ko uyu nguyu yari umwe iwabo mu rugo muri famiye Natasha yahise yigira nk'umuntu ukinnyi wa filime yigira nk'umuntu uvangiwe uyu Natasha yari agomba gusohoka mu modoka agahita agira nk'umuntu ugiye guhagarika taxi voiture cyangwa akamoto kugira ngo aciwe abunga ahindure ahita ajya ku bitaro ngo nyina wabo ubu ngubu yahuye n'ikibazo gikomeye hani bibaho hari igihe ibibazo biza nyine muri famiye umuntu agahura n'ibibazo atabiteguye ariko ibintu byose biraza kugenda neza si byo shiri wanjye wihangane ngaho genda ujye mu rugo nk'uko ubivuze ujye guhindura uhita ujya ku bitaro nyine ubwo uraza kumvugisha tupange gahunda zikurikira pole si byo hane uwo mubosi rero yavuze atyo harimo gupfundura ikofi ye nyine amafaranga yamuhaye yari nk'85,000 by'amanyarwanda gutyo ubonaga ari za 5 urebye uwo mushandiko nyine nk'85,000 cyangwa 90 ngaho ihute shiri ibindi byose bishobora gukenerwa umvugishe ubwo turaza kuvugana yego hane reka mfate akamoto urabona umukobwa se ariko kamoto nyine avuye mu modoka yihuta nkaho agiye gutabara nk'ikintu nk'icyo agiye bimeze bityo rero ngo moto yaciyeho iragenda ahetse umukobwa uwo mugusa asubira mu modoka agenda yimyoza yiciraguraho nyine ariko abona ko nta kundi byagenda kuko yari yateguye ko uwo munsi ari w'uburyohe agiye kuryoshya n'uwo mukobwa ngo akamujyana ku masi ngo bari kujya kuri muhasi ntiyari azi ko ibyo byose rero byari pranke nyine niba ari pranke niba ari agakoryo niba ari ikinyoma cyambaye ubusa simbisi nibwo ka kamoto ubwo kagendaga rero uyu mukobwa nubwo yari yambaye kasike yarahindukiye araseka yari azi ko gahunda ze ziciyemo yahise afata fone ye muri iyo kasike yicaye kuri moto noneho se umukobwa agenda avugira kuri moto nyine cyangwa umusore
ari gupanga dero isahamagara Kevin rero Kevin nawe telefone yitabye vuba vuba unsange ku kinamba unsange aho bita ku buzima ni bugufi ibari riho n'amaroki iyi ngo buzima ni bugufi ngo turyoshye nyine ngo turyoherwe ngo turyoherere ufate mu tugende yishyura nta kibazo tebuka nibwo Natasha yavuze atyo rero ahita kupiyo fone yahise ategeka umumotari ngaga niyo ku kinamba kuri iyo bare nyine yanditseho ngo ubuzima ni bugufi bare ariko iriho n'amarogi nyine reka tugarukiye kuri Mutako Hadike umukobwa wamuze bwanwa akomeza kwihangana ku gitanda byari byamunanishye bitewe n'ubushake ngo amaranye igihe yizengurutse ku gitanda yizengurutse yabuze amahwemo ariko ngo n'umuko umukunzi we Jibrili nyine ngo amaze igihe atamuha umwanya kandi Jibrili uyu munsi bari bapanze ngo barahura ntafate fone ariko tubonye ko Jibrili yari bize n'umukanishi arimo gukora imodoka ubwo yahise abyuka arambara yagomba kujya ku igaraje Shiri wakoreraho ngo ajye kureba se Shiri we nibyo kuko ari mu kazi cyangwa arimo yamuburiye umwanya cyangwa arimenye impamvu batarimo kwitaba fone se uyu mukobwa Mutako rero umukobwa muze bwanwa muze suna nyine ageze hanze nibwo yakubitanye na Kevin uyu bamenyaho mu gipangu cyabo mpanga y'umushya nawe arimo gufunga agiye yitegereje uyu musore nyine nawe agira swaga nyine yo Kevin aba yambaye nyine nk'abastari arangije ariruhutsa nyine umukobwa asa nk'uwiruhutsa dore ko yibwiraga mu mutima njye uyu munsi Jibrili niyongera kunesha umutwe akamburira umwanya njye nimuca inyuma ntazabingayire njye sinakomeza gukomeza kujya nihangana buri munsi bigeze aha bindya nk'aho ntashiringira yamaye inka abantu bo mu mujyi ntibaba boroshye agira ngo ntashire mfite tuneza amato dukomeze turyoherwe wibuka comment niba hari ibigushimishije bishekeje Firefly niba inkuru iri gutumbagira ibyo ariko uyu mukobwa wamuze Suna yabyibwiraga arimo kwitegereza Kevin bamenya ndetse Kevin bamenya nyine yarimo kuvunira mu rufunguzo anareba ko Ponye nyine ashize afunze gateyo neza nibwo yahindukiraga rero ashaka guhita aca agenda Mutako nayo yaraje inyuma ye nyine buri wese asa nk'uganye mu rugendo rwe n'undi mu rugendo rwe muri ako kanya rero nibwo Jibrili umusore w'umukanishi ari bamaze kumwishyura afite akanyamuneza agiye kuri reception y'iryo garaje akoreraho nyine agiye gukuraho telefone aho yari yayicagingishije nibwo yabonye rero mu missed call nyinshi cyane zamuhamagaye hafi umunsi wose ndetse nubwo yari irimo guhamagara arebye umuhamagaye asanga n'igisabo gisabo turamuzi fi wa mukobwa wundi ubwo yahise afata telefone aritaba urukundo rwanjye bite nisawa hani bite G nisawa amakuru yawe se nisawa uri kuki se uri hese ndi hano jobu ni nkaho nka soshe ndashaka gusubira amageto nkaruhuka uwo munsi nawe mudi y'akazi nibereyemo nari bidiya nubwo ndahita nza kukureba geto ndi hano muri karitsiye zanyu naje kureba mere eh aje kureba mere ubu si ibintu biryohereye ndabishobora kuko numva ninaniriwe cyangwa nuza nturi bunkubaganire ni kofiye direke ibintu nk'ibyo uryame ndabyikorera ntacyo ariko ubwo natandatuza gisaba nuko yavuze rero ahita kupa fone ndetse ababiri babonaga buri wese yishimye undi bameze nk'abahararanye mbega abana b'umujyi niko bameze agiye kupa iyo fone rero yahise asangamo missed call nk'icumi kandi izo message izo missed call zose zari z'umuntu umwe yari Mutako Hadike umukobwa muze Suna nyine uyu ni nawe Sheri we official aha uno mu bebe arimo kumpamagarara kuko yambuze umwanya wose ra reka mu checking fashe fone yo kugira ngo wenga muhamagare bamuhe call uyu Mutako rero nawe siri plus yahise yitaba iyo telefone ubwo rero ubonye ko igihe ushaka wisanzuye wakoze ibyo wari urimo byose ubirangije aribwo njye wituma hamagara mpaze nyuma y'ibindi byose siko bimeze ukanca amazi ugakora ibyo byose ibi ni byiza wasoza ukaba aribwo wibuka ko nanjye mari niko bimeze Jibrili nibyo uyu Mutako rero bitewe n'umujinya maranye iminsi nini afite sharing ariko nkumeze nk'udafite sharing kubera ikingara mucinyuma nuko yahise yitaba iyo telefone avugana na Jibrili atangira kumubwira nabi nta no kumusuhuza mbega bavuga asa nk'umubwira ibibazo afite n'ibitagenda umva hani wikomeze ariko kuvuga gutyo bivuga nabi rigana nubwo bikubereye ugiye nk'umuntu umwe intelektuel reka mbanze nkubusobanurire icya mbere banze mbabarire mbabarira umukunzi wanjye fone yanjye ntabwo nari nyegereye nyishyize kuri sharijeri yari kuri reception nanjye nari ndi mu igaraje mo imbere imodoka ni ndimo kumenera amavuta ubu ndasoje nibwo nari ngiye kuri fone mbabarira umukunzi ariko Jibrili ubundi urindu unshyushya mu mutwe unshyushya mu mutwe kubera iki ko ngiye nabikunda ese reka nkubase nzajya nkora ngutekereza untesha umutwe nk'umwana buri gihe ngutekereza nk'ibibazo ngutekereza gusa ubwo ngubwo umva ntazagira aho nkananirwa kubera iki se umva mama w'abana urukundo mbabarira kabisa ese ubu ngubu ubundi urihe urihera ndi ku kazi ariko ningiye guhita mpava nka cya geto ntegereza aho ngaho ntumuhafi ndashe ntumuhafi ngo nguki ngo ngiye kuhagera yewe ko ndi kuri moto urantegereza turajyana geto nibyo uyu Mutako umukobwa mu mwajyo kibwira cyo Jibrili byatumye Jibrili yikanga byari ngombwa kahita kupa telefone aha ababetinga ibi babyumva vuba ibi nimwe bavuga ngo iti ngo ikipe zose ziratsinda rero ubu se mbigenze ni ubu se nka tire ndi muri aba babiri ko ngiye kugonganisha amamodoka nka tire Mutako se cyangwa nka tire fiye reka nka tire gisaba umva fiye
Alo, ubwo yahisemo amuhamagara mutakorashe kandi arambwiye ngo mutegereze ngo tite tujyana kitu. Kuva cyagihe kugeza uyu munsi sindahuza nawe. Uyu munsi rongera ngo yabyemeshe. Yaje risimusika. Umva hanireka nkwinginge ntuze gito please ntuse. Sibyo, ntuze gito kabisa. Utatume duteze ibibazo bikaba birebire please ntuze gito. Ah, ariko ngiye giburi. Nago igibyo bintu mbikunda. Yego gisabo, ndabyumva fiye. Nange ndakumva kabisa. Ariko ibuka ko umaze kubikora kabiri kose kugeza kuri umutako namuburiye umwanya. Gatatuma rero bivumbura. Kamenya ko tubikurikirana. Uragira ngo umutako azatagire kubyinjiramo azagufatisha abimenye. Uragira ngo azabivumbure. Uwe tuza nuva kuri amere wawe uwe tugenda uje mu rugo utahe uraza kuba tubivuganaho. Urabyumva nise. Ubira ko Jibril nyine uyu mutipe w'umukanishi nyine yabivugaga arimo kugira ngo ibintu bishyire ku murongo ataza kugonganisha mu modoka. Aha, ese wende ko ngubaze ubwo Jibo. Ubwo abaye ari undi mukobwa akaba arimo kunjijisha umbeshya atari mutako. Akoze igisabo. Ubwo urumva najya kugutendeka gute nkakuzaniraho undi. Kuri ko Imana ntabwo ari brage ni mutako. Turahubwo arahageze. Turasubira. Uyu Jibril w'umukanishi yahise akupa fone ye. Ariko yakubye fone abonye utako kamoto kamugejeje aho ku igaraje nyine. Utako umukobwa wa mama mwacyo wo mu gipangu. Ndetse yari arimo kwishyurira moto. Yegerera rero uwo mutipe Jibril. Jibril arimo kugaragaza nk'umuntu umwenyura nyine aseka nyuma yuko abonye umukunzi w'umutako. Ndetse n'abandi bakanisha Jibu baramumenyere nyine abana beza baramwemera. Bitewe n'uko yavuye mu igaraje bafite swaga nyine, ufite fresheri. Abonye se twa dutipe Ribu yafashe nyine, turana twe ngo twari udukanishi, twinshi muri two. Ah, urukundo, bite hani, ni sawa, bite. Ah, ko fresheri ziri kumeneka sheri, cyangwa n'ayo mabuno yawe, n'ayo matayi yawe. Jereka buraga ariko gi. Jibu gi ntabwo ninda muri igaraje ryanyu dore abakanishi mu barandiba. Tugende turajya kuganirira iwawe muri geto. Ariko ibi, mutako nyine Hadija. Umukobwa mwuma mwajyo yabivugaga ubona avuga muri rya jwi nk'iry'umuntu unaniwe. Ese kuri kunkanga nyihutisha tujye geto kunkanga se ari ikibazo se? Hari ikibazo cyavutse. Ariko Jibu uragira ngo sinsobanurire ibiki n'ibiki sutasi. Byose ntubizi uko bihagaze. Tugende nyine. Mutako yavuze atyo arimo yegera aho Jibril uyu w'umukanishi mutipe w'umukanishi nyine yarahagaze. Ndetse atite ku maso y'abakanishi n'abandi bari aho mu igaraje bose. Mutako yahise afata akaboko ka Jibril. Jibril yahise mutako yahise amukurura bagana kuri ka kamodoka Jibril atwara. Akamaranya iminsi nyine nako umuntu waje kugakoresha arakamusigira akazagaruka kugafata. Jibril yagombaga gukurikira uyu mukobwa kuko azi ko uyu mukobwa ngo uburyo aha ngo ashobora no kugira icyo akoraho ngaho abantu bamureba. Akaba yamusomagura cyangwa agakora ibidakorwa. Amahano. Nibwo yemerewe yinjira muri ako kamodoka rero. Reka tugaruke kuri mupanga y'umushyashya nyine. Kevin uba mu gipangu cyo kwa Muzesuna. Bari bamuyoboye bamubwira ngo ku kinamba ahantu ari buze direct. Ngo ubuzima ni bugufi. Turye ubuzima. Dusoseregwe kweri. Akamodoka ari kamugejeje rero. Bamuyoboye mu cyumba gatanu. Ndetse kuri aya maroji nyine uyu mukobwa yari yahishyuye. Yishyuye icyo cyumba. Ariko ibyo byose ni uko ngo yashakaga guhura n'uyu Kevin nyine bamenya. Ngo yamuhaye show nziza cyane. Mu gitaramo bakoze. Umusore direct yaraje reception. Anyuze inyuma y'ububari nyine. Yabare nibwo bamuyoboye rero agenda direct agifungura icyo cyumba harimo na televiziyo. Yasanze indirimbo yarimo muri televiziyo irimo kuvuga iririra hejuru akubitana n'uyu Natasha Jolly yambaye ubusa arimo kubyina iyo ndirimbo muri icyo cyumba cya Roki. Yambaye nta n'akantu na kamwe yambaye nyine. Natasha yagombaga guhindukira akirimo kubyina iyo ndirimbo yazamuye amaboko hejuru yikaraga kubita udutoki tubiri gutya akadukubita akongera akabubyina arahindukira nyine gutyo iryo ryaga gurane bwo yakubitanye n'uyu Kevin nyine w'umupanga y'umuturanyi we umwe yajyaga gutira Cedric bakaba bashaka ko babikurikiranira mu maroji. Utipe yari umiwe yahagaze mu muryango arimo kwitegereza uyu mukobwa wambaye ubusa arimo kubyina iyo ndirimbo. Nawe umwe mujye munyumvira abanyamujyi. Mugiye mu cyaro bizirimiriza amatara abanyamujyi bo baranabanza bakabyina. Ubwo yamwegereye rero gutyo kumwe ibyinishaga agenda asunda amubyinira nyine atangira kumukatira amabuno nyine amwizengurutsaho. Mutipe yahagaze. Nyamara Natasha uri muranyinaho. Uratuma nguha indembo. Uratuma nguhanira ahangaha mu muryango. Ibyo nabyo urabizi. Ibyo ariko Kevin yabivuze mu ijwi rituje avuga ukagira ngo ni umuntu w'inyangamugayo urimo kuvuga ibitekerezo. Ariko yahise abona uyu mukobwa arimo guseka nyine bamubwiye ngo utuntu twiza ngaho mu muryango. Ubwo umukobwa yazengurutse rimwe ahita amanuka afungura risani y'uyu bamenya nyine Kevin. Ukureho nk'umusekirite ugiye gukubita umuntu ukuntu abafashe indembo. Ahita amera nk'umuntu urimo gutonera umuneke ugiye kurya. Ako amungu nabemeshye. Uzi kurusha abandi bose. Uzi ko buri gihe mbona numva ngushaka nkongera nkagushaka nkongera nkanagushaka. Numva nanahora ngushakisha. Ariko rwose mutako ngimba mbona ari ibisanzwe. Ngibisanzwe. Ariko rwose Natasha Jolly ngimba mbona ari ibisanzwe. Ngibisanzwe. Jolly akanura amaso. Barakubeshye. Uzi ko imodoka yawe imaze kwishyira muri parikingi. Mita ubwenge bwibutsa mbubura. Mwibagirwa n'uko nigeze kubona narahuye n'abagabo n'abasore benshi. Dore disi umwana agiye guhagarara dede. Mwumva ishyandirimbo se nshuti neza amatwi ngo dede.
inkonkoro ya Dede nkwega mwe na Dede wenyine ndetse uyu mukobwa nyine yifusaga ibyo ngo byafashe mu ntoki nyine komeje nyine yegura umutwe mureba ariko bitewe n'izo ntoki niza n'inzara z'uburyo ari yamufashe uyu bamenya yakane amaso yasamye bitewe n'uburyo ngo yumva gushagara bari kumwongera ndetse gukomeza guhagarara yimye byaramunanishye wese afatana atashe amatayi aramwikururira batangiye gusomagurana ndetse buri wese aramureba ukabona afitiye umashyushyu mugenzi we atashe kwihangana byo byamunani yamukuyemo umukandara n'ipantaro arayimwambura bwahindukiye yunama ku gitanda afata ku mutambiko w'igitanda ubwo gacye bwose uyu mutipe nawe ntiyashatse gutinda imashini bagomba kuyicana ariko uyu mukobwa akomeje gusa nk'ubyina ya ndirimbo yumvaga muri televiziyo ndetse barakomeje barongera baranakomeza nyine uwo munsi rero uyu Kevin yatumye uyu Jory arira ariko akarira mu byishimo yengo namarira ibyishimo umukino rero bari bawukurikiranye byimukira no kugitanda ese uri murarezwa n'iki ari ikibazo cyavutse uramura babara Sophie uri murababara umukino ari cyo twaye ibyo yumugaraga muri hejuru ariko abimwe ngo ninde uri hasi ninde uri hejuru none se kurekeho komeza hoti machine gise karukubera ibyishimo kariyo mpamvu mbandira ni byiza cyane rega Kevin utabona narinze kuza hano nka gutegereza nka nishyura terwa n'umunezero ma urumva nahora kuba ndi kumwe nawe gusa ariko ibi byose uyu mukobwa yavugaga none arimo no kurira Natasha simvugura Natasha yavugagamo amubwira ngo ararenze ngo abashaka kumva yo babari we bari kumwe Kevin aravuga ngo uburyo ngo uzi ko ndi Pro Max yakomeje guha ubyishimo uyu muturanyi we muturanyi wari washatse ko ibyishimo babikura mu gipangu cyo kumuze banwa bakabijyana mu marogi ntiyashatse kubigarukiraho uyu mukobwa Natasha yavuye hasi sinzi ukuntu yigoronzo yava hasi ashaka ko uyu Kevin bamenya bari bo bari hasi amugeje umutwaye moto uyu mukobwa muri iyo nzu y'abashyitsi byatangiye bundi bushya mbega tutuneza amatwi rero muri ghetto kwa Jibril w'umukanishi kuri mutako ibintu byari fresh byari uko barangije kamwe n'umukunzi we ndavuga kunywa agakombe k'icyayi nyine byari ngombwa ko baruhuka ndetse abonaga babize ibyuya vandiratera rero irimo kubahungeza nyine ariko wa mukobwa we sha uburyo uzi ibintu byinshi uzi kuzamvuna mbese umvuna uyu muhungu byagenda bite Jibril yabivuze atyo ariko bamuryamye mu gituza erega mayi numvaga ari byiza impamvu nongeye umuvuduko ubwo se nakubonera umuhungu ugeniretse niseka aribwo byishimo byanjye urumva ntaba nihekuye nabonaga abakobwa se bagiye gufana imipira nimumbabarize mu mashuri mutamvunira umuntu nk'ibi nyine bavunagaga batavuna umukino ariko ijwi nyine uyu mutako yavugagamo urya ryuzuye mu rukundo rwana Senderi rukomejejeta ku ruhande nta kibazo hano none se niwinjoyinze nyine niwishimye ari ikintu nshinja none se shirirwa icyo ni iki kibazo urimo kumbaza none se urambaza nkaho turangije kandi ari agakombe k'icyayi kamwe tumwe tugiye kongera tukanywa nubwo tugitangira none murambaza ibiki mubizi ko iyo ibikombe bitatu cyangwa bine aribwo mba mpaze se ngo urashaka kuvuga ngo iki ariko mu gihe Jibril agiye gusubiza ngo asa nk'umwiyama yikanze umukobwa yamaze kumugira hejuru yamwicayeho ndetse uyu mutako yari arimo kwitunganya yisuganya kugira ngo amwicarire wa mugana azanamuvuna ngo azamuvunira umuhungu aha ariko umutaka afite amatayi rero yakurikije nyina mbega icyatabaye buriji telefoni yahise ihamagara umukobwa amaze kumugeraho ariko bitaratungana ngo bashaka kunywa kandi gakombe k'icyayi urashimishwije n'iyo telefoni yari imuhamagaye ntiyashakaga ko bakomeza icyo gitaramo nyine iyo show yarambuye akaboko akageza ku meza afata fone ye ndetse uyu mutaka yari amaze kumwicaraho adicya fone yahise yitaba nibwo ikiganiro kuri telefoni cyakomeje yesi yaro se Jibril buriji ndi ghetto none se bimeze biti vitesse 35 byanze ngwino irimo nasora umwotsi mwinshi ngwino abana bose amereye nabi mba kurara mverishije uwo muntu wari umeze nk'umushoferi numvikanye muri telefone ya Jibril Jibril bamwicayeho ariko bitaratungana ngo bamubange agakombe k'icyayi cya kaka kabiri ibyo bisobanura rero Jibril agomba kuhita asubiza nari bimusaba bo akabisa reka nsi ntegereze aho ndashe ntuyihe undi mukanishi Jibril yavuze atyo ahita akupiyeho telefone ese Jibo umubwiye ngo uki ngo urashaka kujya he Sweetie, honey, ayo ni amafaranga abaje anyizaniye amafaranga aje ku kasi uragira ngo nyareke se abandi bayitoragurire ariko Jibril ubundi ibintu nk'ibi uri kumurira si n'igihano ubundi ku cyumburira umwanya agiye nyine buretse basi tunywa agakombe kamwe hanyuma uhita ugenda reka ngende cyawe umaze nyuko maze igihe nari naragutegereje ahubwo aho umeze nk'ucokoje inzuki aho umeze nk'usembuye umuzinga ariko mutako urabizi njye nawe turi kumwe ibihe byose nushaka uzambona nanjye nzakubona ariko aka kazi kacu k'ibiraka ntabwo kaba gahari buri gihe ntabwo iyo ugashatse ukabona kandi urabizi akazi n'amafaranga wowe nyine n'akazi hanyuma ejo baje kunyishyuza mbura yo kwishyura n'inzu reka njye gukora iyo modoka nindangiza ndahita nguhamagara wowe njye kuguhita icyo ugiye home ndaguhamagara ugaruke dukongere dukomerezeho ari ikibazo urumva aricyo bitwaye sheri jya ushyira mu gaciro Jibril yavuze atyo agifashe kuri umukobwa wari umwicaye ariko amufashe amatayi batarasa ukamwicaye nyine uyu mutako wagijya iminwa yarabyimbishije arayikurura yari yarakaye utari ukurakara gake gusa uvuge nk'umuntu ngo arakaye gake ngo ukomeze nk'uwarakaye reka da kumwe tubona ko umuntu yarakaye ntacyo mwavugana
Nibyo Jabir yaramusunitse amwikura hejuru. Jabir yahitaguruka nta kintu yitayeho. Yahise afata imyenda yiyambara vuba vuba. Arangije arahagarara yitegereza Mutako nyine, umukobwa wa mama mwacyo. Hani, reka mbanze njye guhiga cash man, reka mbanze njye mu kazi. Reka ubone mbumva nkubeshya, wowe guma hano geto. Wowe ipoye tu, ngende mbanze nkuriye imodoka vuba vuba. Ningaruka turakomerezaho twari tugarukirije. Ubundi se ubwo ruzi uko njyewe ngiye? Reka ntabwo nagenda utabanje kunyemurira ibibazo. Uzi ko umaze iminsi nguhiga wagira ngo ntashiringira. Mutako rero adige yavuze atyo nyine, tuma Jibrila amwenyura. Yahise amunagira imfunguzo za geto, ahita asohoka nyine aganira job, yuriza ka kamodoka. Ariko mugenzi we Mutako nyine Evan yari asigaye ubona byamurakaje, mbega yabyegereje umutima kweri. Ngagiyeho nyine batasoje ibyo bari batangiye, batesha ikivi. Reka twigarukire rero ku kinamba, hahandi abapangaye nyine ba Muzesu n'abari bahuriye. Byarinze bigera muri uwo mugoroba wa joro. Buri wese ubona yabihaze neza n'isi. Ubona babikurikiranye agatara ka rampe de signalisation k'umutuku katse ngo murekereho, bu ngo nakwicwa n'akazahoraho. Ndetse bamenya Kevin nyine yarimo kwambara ishati atebeza neza, maze gutibeza ku gasengeri. Naho Natasha Jolie we yariciye ku gitanda arimo gusiga amavuta umubiri wose amaze koga. Ngiye ubu ningera iwanjye, nta kindi nkora no guhita ndyama gusa no kugwa gacuho. Banzingazinze ukogira iwangize nk'ipine, sindakora ibitutsi bigeze kuri uru rwego. Yewe yewe, ariko rata nawe Kevin. Natasha bivuga ngo umva bikwiye ku mutima ayo magambo ye. Rero bamenya Kevin nyine yumvishe byatumye amusetsa ayo magambo. Uburyo byari bimushekeje rero byatumye Natasha nawe aseka, ariko yaseka kubona nta mbaraga nyine amwenyura, kuko ari kumureba ukabona yananiwe, kuko ngo bari bamukoze mu akazi. Ibyo abana bo mu mujyi wo bavuga nyine bari babikurikiranye ngo ni ukubikurikirana. Kevin biba ngombwa kamwinshi, none se mbwira nyine ubwo se tuzongera ryari? Icyo cyari ikibazo nk'icyo kugira ngo amurebe mu bwonko nyine arebe ko akazi yagakoze neza. Ndakwiyamye ngo twongera amanywa yose kugeza aya masaha, sinzi kubona nahura n'undi ngo mbashe kumuha keya rwose. Ibyo Natasha bivuze yarangije kwambara utw'imbere, arimo kwambara ipantaro y'jinks ngo ni iya boyfriend nyine. Ubona hasi ari kinini, hejuru nashyira akantu k'agasengeri hejuru y'umukondo nyine, ariko ukabona biramubereye da bitewe n'amatayi. Ahubwo uranyibukije uvuga ngo nta wundi muntu abasha guha keya, cya gihe yanyoherezaga ya message ngo nyugufu wa dinge, ubundi wari uriho ruri mu biki? Bamenya abajije gutyo Joli bituma Natasha nyine asekaho gake. Hari ikirezi ishyigikire twari turi kumwira ngo cyashaka ko tujyana kuri Muhazi ngo kuri hoteli ngo ajye kumarana nayo iminsi ibiri. Yewe namurebye mbona nta gishya yabanzanije, nta birenze nuko kujya kunesha umutwe gusa no kunaniza nduhira mu matwi. Niyo mpamvu nakinnye iriya je, icyo nashakaga hose kari amafaranga, nkaba nari mbonye uburyo bwo kuyamukuraho yari kuba mwiteza njyeye. Niwe nari nagukaniye nyine, nagukaniye numvuga ngo ushaka cyane. Ese reka nkubase, ni ibiki wankoreye? Harya ngo uruwa hehe warasirazuba? Niko kugeza n'ubu ntarisobanukirwa. Urisobanukirwamo ibiki? Yego nyine ndishaka nkibura kubera wowe. Ubundi igihe se ntamuha umuntu uburyohe ku buntu? Reka reka, ubundi igihe kintu ndeba ni gutya. Ubundi njye nkorana n'abantu bakomeye bifitiye ifaranga rifatika, sinjye nkorana n'inyandakashi. Nibo type yanjye nyine nkuriya nacitse. Ariko generumiwe wowe sinzi ibyo wampashye, waramfatishije mba ndaguha nkumva ndakeshaka kuguha nkumva nakongera nanone mu kanya gato nkumva ndagushatse. Uzi ko nanjye nireba buri byanteye, hanyuma nkaguhera ubuntu. Ibintu byose rero njye wabikoze, reba ibyo twariye, reba ibyo twankweye, reba niti kigiye kugucyura. Natasha Jolie rero nuko yarimo kuvuga yitegereza bamenya Kevin. Kevin nawe yaramwenyuye araseka aramwihorera, yamwegera arimo gufunga iyo pantaro ngo ni boyfriend y'jinks, ubona hejuru imufashe hasi yarekuye. Aramwigira cyo bugufi umukondo wose aragaragaraga, ahitamo ikibizo ku mukondo, arongera rero gukama ikibizo mu gahanga. Ehe Natasha, naba nubona n'iki se? Naba nubona n'iki ko niyo kuguhanuka nyumvira nyifitira? Ni ibi ngibyo ku gitanda urukundo ku kibanza ku kibuga cy'umubaji nyine, nta kindi. Double kabiri kuri kabiri, nta birenze, nta bindi birenze ibyo. Aha, abafite icyuma gitcyese shaka ari bo barya inyama neza. Reka nkubwize ukuri, uzi ibintu iyo uri kazungu, sha kazungu uzi ibintu sha uranshobora kabisa. Wa mugani wa urankosora eh, se wumva se ahubwo ibyo nashakaga. Urakoze cyane dia. None se nitegure nyine, nitegure iki? Nitegure nyine n'uzajya ushaka umukino, njye mbanza nkubwire ngo shyira hano cash. Reka ngo nyamirambo mwabeye muti, we nzagufata nk'umustaff, nzajya nguha, uzajya uza wisanzura. Ibi byose nyine tuzaba tuziranye, njye ngenza nzajya nkwihera. Natasha avuze atyo rero yatumye bamenya Kevin yumva ayo magambo amushimishije nyine. Cinye cyara ngo ni umuntu w'umugabo, yamuhaye ikibizo, bikanze icyo kibizo bajyanye nk'umuntu utose urenga. Urangije amufata ukuboko nyine, amufata mu rukenyerero. Ngaho tugendereho niba warangije kwitegura kwambara. Yabivuze gutyo muri mu maso, ariko ubona umukobwa nyine Natasha yacitse intege mu maso. Bamugani yarananiwe, nta kibazo hani nako kibaruma wanjye. Basohotse basohokeye icyarimwe muri icyo cyumba nyine, aho bari bagiye ngo ubuzima ni bugufi niko hitwa, ngo turye ubuzima ngo dusoserekwe. Ndetse warebaga hanze ukabona nyine umwijima watangiye kubisikana n'umucyo, nibyo bitanga akabwebwe nyine. Amamoto yari yahageze, amamoto nayo bareba abantu nk'abo bagiye nyine.
bahise burira mu moto buri wese acukunda acukwe tuneze amatwi rero kugeza kuri isaha Jibril umukanishi akazi kari kamubanye ingumi nibyo bavuga ngiye ubwije nta ubwijura ubonaga nta gahunda yo gusubira iwafite iyo modoka yari yamubanye igifaro nyine ibyo rero iyo situation yakomeje gutesha umutwe cyane Hadija iyo birakariyemo amasaha yose yari muri iyo geto ategereje sheriwe Jibril ngo aze gukomeza abikurikirane aho basoreje bongere ngo banywe icyo gikombe cy'icyanya ngo kandi gasutasi kamwe umwanya utari munini rero message yisenjira muri telefone ya Mutako ifunguye ahita kubitana nkari ni Jibril nyine wari wohereje iyo message cyari ngombwa ko ahita afungura nyine agasoma iyo message hane shahareka nkusaba imbabazi kabisa urambabarira erwe dukora akazi kabi akazi kambanye umusiriba nk'ubu ngubu ngiye kuva ngaha njyane na boss mu mujyi hari PS agiye gufatayo mbere wowe reka nkubwire wowe taha ariko ejo uzasi ndabikwijeje ejo nzasiba akazi kubera wowe iyo message rero yatumye Mutako yimyosa ngo nkabona Nigeria nyine ukuntu bimyose ibyo bikuze ariko vava bahaguruka kuri icyo gitanda igituye mu type gitanda cya Jibril umukanishi nyine uko yarahamaze umwanya munini yibaza igihe agiye gukora imodoka izo bari kiva ku manywa y'ihangu kugeza mu mara amasaha 12 izarenze n'igice uyu mwijima winjiye ubwo amubwiye ngo ntakije ngo akaza akora n'ikabi umukobwa yari yagombaga kwimyoza nyine yahise areba amasitiri aho yagiye monitsi na amasitiri mbega y'abantu bo mu mujyi muhuye wahita umumenya yahise areba ikibazo kinini kiri muri iyo geto ya Jibril yagira ngo nawe amuhime akirebye icyo kibazo sinzi igitekerezo yagise yari kirimo n'amazi adasa neza ahita agenda areba imyenda izinze n'imyenda imanutse yose isa neza inaze muri ayo mazi yose yari arimo itorosho urubasero nini fata amazi mu ibasi asuka muri iyo myenda arangira akandagira muri itsindagira ya myenda yivanga n'aya mazi yanduye adakuyemo n'aya torosho arongera afata indi jerekani asukamo andi mazi nibwo icyo kibase kinini cyuzuye arangije ari imyoso wari umujinya yewe bitewe n'uko yamugumishije muri geto ngamubwira ngo araje abikurikirane ngo bamwe akandi kamwe agasuta siki icyayi none aramubwiye ngo akora akazi kabi ngo ntakije ngo agiye ngo gushaka PS ngo n'umukire ngo yitahire azaze ejo ubwo rero yarababajwe n'uko icyo cyari cyamuzanye nyine yabonyeho gake akarangije kumwangiriza ngo nawe yashaka kumutera umwanya nkuko yamuterenga azafite umwanya ari komisiyo myenda yahise asohoka avunamo urufunguzo imfunguzo zinaga imbere y'urugi ahita yohereza message rero Jibril nyine akoze iki ko yahise azimya telefone kugira ngo atanu muhamagara ngo amugire amarangamutima ambwira ngo wenda buretse yahise ajya ku muhanda afata akamoto yagombaga gusubira iwabo nyine igipangu kwa muzebwantwo yuse se umukobwa wabo nyine na mama mwacyo Tako igipangu rero mama mwajyo nyine ariyo nyine w'uyu Mutako yari muri mu gipangu ariko bari zobahuye wese igipangu cy'ababamo abantu benshi utumva gutyo ambabaza umukobwa niba ngo ntawe bamuboneshye ngo nta muntu yaba yasezera reka uyu ni umumabuja mu gipangu ha abavuga ariko ijya nta muntu umumenyera muri abo bose rero nta n'umwe wari uzi gahunda z'umukobwa umukobwa asajya abiteza abavugisha keretse ariye nk'agasore wenda cyangwa abagabo barabavugisha yasubiye mu gikoni yakomeje guteka nyine akarangiza nibwo yafashe fone ye ahamagara atace nyine ahamagara umukobwa w'Mutako nimero Mutako se nitwabonye ko yari yariye urwara fone ntabwo yacagamo ariko inzererezi ubu bayagiye kuko mukagira imana uyu nguyu uko mbona agiye kuzampfira ubusa naba na mukuru w'ejo bundi yaje kwireka ejo we bamwitege wagira ngo imbwa zamurigase munsi y'ikirenge reka kuvangana se tusohotse nawe agahita aza adushoreye agiye sinzi ibyo yagiyemo gasiga inzu gutya gusa nta n'iki nakoze mama mwajyo rero ni uko yavugaga kompleninga arimo gukarangiza nyine akamamiyo atetse izo mboga nyine mu gikoni umva bihumura kweri umwanya wa nyuma yaho ngaho rero mama mwajyo yiciraguraho Natasha nawe yagaragaye atunguka kuri portail Natasha ejo amaze gufungura portail direct yagiye ku nzu ye nta muntu avugishije yinjira iwe nyine mu byumba bibiri na salon yakodesha ni heza utumva ba mama mwajyo na muzebwanwa muzesuna nyine bakunda gusohoka amafaranga yo kurya wiyobara yafite muzesuna we yarabikemuye kera yinvestishije muri ayo mazu ye nyine nuko bararya bakanywa bakiryamira nta kindi nta zindi stress amazu yaho rero arakeye hameze neza ntibajye babura abapanga imbega nibyo yasanze bamwe bari hanze abandi batekera nko ari ukabona umuntu yateretse imbabura undi ari mu nzu ari guteka kuri gaze ibintu nk'ibyo mbega buri wese amenya iby'imbega muri iki gipangu n'abatawuniri aho ngo gukwinjira mu buzima bw'umuntu usubwinjiyemo nkandi nk'uyu Natasha rero wamenyereye ipangu nk'ibi nta muntu ajya avugisha yabanyuzeho gutya nyine yirebera muri taci yinjiriwe mu nzu rero ese mama dom mama kesi ubundi uyu mukobwa utuyemo hano akora akazi nyabake njyewe iyo nje kugusuka hano mu gipangu cyanyu ndamubona nkabona arinjiye nkabona arasohotse ngende yigendesha kuri yagenda akaraga amabuno ubundi ibyo ni nyabake ko mbona bidasobanutse uyu mumama rero waje muri iki gipangu mu gipangu cya ruguru waje gusura mama duma kesi ya nyine umugore wa mugabo ufite moto umusekirite nuko yari kumubaza ngo yibaza kuri uyu mukobwa utuyemo hano ibyo byaramuyobeye kandi ntatuye muri iki gipangu nyine uretse ko afite umucuti waje kureba ubaza uwo mushunyi rero reka nkubwire igihe se njya nkurikirana ubuzima bw'abantu bo muri iki gipangu none se ko ntaramubona na rimwe yagiye mu kazi uretse ibigaho bijya biza bimwe nkabona byaparitse mu modoka inyuma ibindi ukabona gisohotsemo cyahagiye harimo n'ibifite ibida n'ibisaza n'ibisore ntiwumva se ahubwo ibyo uvuze ibyo nibyo nsobanukiwe ahubwo
ara makuru nari mfite ariko ari kintu ntarakubwira nyine ariko ara ufite igituza cyo kubikama ayo makuru utaza kugira ibyo wangiza muri iki gipangu cyanyu ngende umuhisi mba nigendera ngahambira makuru izo nzuzi niyumvire da ibi ngibi rero mamadu amakeshe nyine umugore wa mundu ufite akamoto w'umusekirite arimo gukura izo mboga yaratetse nabaho hanze kumbabura agiye gutereka amazi y'ubugari ngo kuri gaze ngo yongere yagarure kumbabura ngashyevuba umva rero icyo ngomba kubwira umusho uri mugenzi wanjye uyu mukobwa ndi nkawe namwitondera wicyari ivanga umugabo muzaniye ikofi y'umugabo niyareba ntareba ngo umugabo ameze atahagaze ati ikindi ngo niyitaho ngo uyu ngo yaba afite umugore cyantanga yaba afite abana bangana nawe we ngahita mutwara cyapfa n'ifaranga umumama w'umushyitsi wasuye rero mamadu mama kesha nyine nibyo yavugaga ni umushyitsi ariko amurusha amakuru yo mu gipangu ariko mamari urambabarire ibyo byose ubwo bikuye byose wabikuye urambaza abona bikuye nawe ntuzavuga aho wabikuye nk'uko ubimenye nanjye niko nabimenye ntuzamvuke wenda bikubwiye umwitondere kose nimwitondera gute ko numva utari kunsobanurira neza ariko wegera nk'umuntu utajya ufite ibyazi ubundi wejijisha mu bicyura umwana si ubura kujya gushaka ikiziriko ugashyiramo umugabo wawe ukamuzirika nk'uko bazirika ihene n'akazi kawe akazi kawe nyamara aha ngo wenda kandi ntekere umugabo wanjye ntekereshere wanjye nibyo naturutse mu ntara ngende ntabyo nshaka kwiga reka mutekere ubugari icyo nkubwira papa du papa kezi ibyo ntabwo yabikora ndamwizera rwose niba hari inyangamugayo ni iyihe mwizera na telefone ye ngenyerwa ntiyashobora kubikora ye ntiyabikora ubuse yajya bajya kuryama n'ibikobwa nka biriya bito bito barwana n'iki ese uriya mukobwa ubundi ubona ndusha ikimero nubwo ntambara ubuntu nka buriya bwenge imikondo ngene nyigaragaza ubundi uriya mukobwa ubona yandusha iki duhagararanye n'umunsi n'umwe ntabwo yakiteza abakobwa nka bariya ntacyo umugabo wanjye yamburanye aravuga ngo icyizere harya ngo kiraza amasinde ngenda gusobanura ibyo ngusobanurira ayewe uriya ntiyankanga sinkubeshye biteze ahubwo bya bitenge ugiye kubizana ra ugiye kuri mirongo ine kubifata mama dura rero nuko yabajije amakese nyine abaza uwo mugore w'umushyitsi ngo ni mama rima bakomeza sitori zindi iyo paje babaye nk'abayirizinze y'uwo mukobwa wari winjiye mu nzu abanyuze atabashuhuje basigara bamuvuga nyine ndiyigendeye niyo mpamvu ubundi uyu natasha atajya ashaka kwiteza abagore bo muri iki gipangu kuko ngo ntajya iyo umubajije ngo se natasha abagore ba ntibuvugana ngo ugise nta bashuti b'abakobwa cyangwa abagore njyengira ngo njye nivuganira n'abagabo gusa iyi ni nk'ibi rero nyine abagabo n'abasore nibo duhuza ngo sinjye mpuza n'abagore ngo reka ngo urambabarire ngo umwanya sinabona w'ubusutwa ye yaba yifitiye undi mwanya nyine mu bagabo no mu basore ni icyo aba ashatse buryo kuvuga si byo nshuti neza amatwi uzanye ndikire muri komenti umbwire uko bisobanutse ubundi wabisobanuye iki iyo umukobwa uvuze ngo ntajye yiteza abagore cyangwa abakobwa aba ashatse kuvuga iki nk'ibi bya natasha cyangwa n'ibindi bashatse kuvuga ujye umbwira muri komenti ariko imitima myinshi fayafaya kuko inkuru iryoha wibuke kuri kumwe na kerema witonda buri nshuti y'akadasohoka ukomeze ugubwe neza ibyo urimo kandi ugire kurashe yesi ni icyo inkuru zitandukaniyeho na filime ushobora kumva inkuru uri mu kazi utuje cyangwa wiryamiye cyangwa uri mu tuntu n'utundi byose biremera cyangwa bibereye mu modoka cyangwa mu ndege uri kwimvira muri ekuteri yesi ariko ibyo nyine yari abiciye amazi bari bamubwiye ngo umugabo we ngo atangire amukurikirane ngo cyangwa azamushakire ikizirika muzirike nk'iyi nuko abazirika bagiye kuyizirika nyine gihita ajya kona ibyo rero yari abiciye amazi inyuma y'akanya gato rero umukobwa mutako hadijya nibwo yari arimo kwinjira mu gipangu cy'iwabo twibuke ko iwabo nyine bo badakodesha aba bandi bose n'abapangayi babo bashobora kuza bakamara umwaka cyangwa ibiri cyangwa igihe kingana gute bakagenda bagacaho bakazaza abandi direkiti yanyuze kuri abo bapangayi babo rero atanabashuhuje abacaho yikomeresa ariko ubundi ajya basuhuza nuko yari afite umujinya nyine yarazanye umujinya mwinshi akigenda akinjira arebye mu gikoni ahita abonamo nyine nyina yari arimo gukarangiza nyine wumva bihumura kweri ehe ese mabuja uvuye hema ubu se muri izi saha uturutse nyina nuko yahise amwakira nyine amubaza abwira umukobwa we ngo mabuja ngo uturutse mama mbabarangiye niruhukire ntabwo ushaka umuntu unesha umutwe utako nyine adige nuko yavuze yagendaga niyo mu cyumba cye ibibazo bya mama ndabizi nshaka umuntu umbaza byinshi ndetse mutako adige wabonaga agarukanya agashiha sinzi impamvu nyina ntacyo yarengejeho yasigaye yumiwe yarakeka se umwana wanjye n'uruhehwe niba icyo umwe akagira imana mwe na adoresansi koshya n'akazi kawe nyina nuko yasigaye yivugisha undi ageze mu cyumba cye isa n'agasakoshi yaragiye yahetse mu mugongo nyine kamwe bita ngo uyu munsi ndarara niko yari yajyanye akanaga ku gitanda cye ngo si ntaha ngo niko bakita aza kunaga ku gasakoshi rero bita gutyo nibwo yaryamye agaramye arimo kureba mu gisenge nyine muri purafu ariko mbabazi ubundi ngiye giburiri amfata ati abona nciriritse cyangwa yamaze kubona undi mushiri yabonye undi mukobwa uyu muhungu ibi nakora wabibona wagira ngo abarimo gushaka kumpima cyangwa kunyereka ko ntacyo mvuze yakomeje gutera imibare rero atekereza kuri mushukishiri wenyine igiburiri w'umukanishi ndetse rero buri gisubizo yari agikomeje gushaka ibisubizo ubu ngubu ngiye kumuneka ngiye kumukurikirana ngomba kubona ibisubizo ndebe ibituma asigaye ashaka kunzana ibintu nka biriya byo gushaka kunca amaso akabona nciriritse
nibyo uyu mutako nibyibwiraga agaramye kuri icyo gitanda arimo kwiha akazi akazi ko gushaka ngo gutangira gukurikirana uyu Jibril Sheri wenyine ngakajya muneka nyuma y'iminota 25 umusore wamenya Kevin nibwo nawe yarari kwinjira muri icyo gipangu agana kuri ghetto ye yari afite envelope irimo ibiryo bya takeaway afite n'umugati munini amaze kugera muri salo ye yashubijeho umuryango afata telecommande ashyiramo imiziki yongera volume ariko ntiyari nyinshi cyane nyine kuko bwari ninjoro ariko yari volume nini pe yashaka ngo kwiyumvira izo ngomunyereza mu hip hop mama mwaje rero yaratetse yumvishe iyo radio ivuze yasohotse hanze kurunguruka amaze kubishyira akadomo nyine abonye neza ko ngari bamenya Kevaro garutse nyine amaze kubivumbura kare ugarutse rero yaramwenyuye angije asubira mu gikoni nyine ariko bwo ndubuye ngo yakongera nkamushyushya mu mutwe nkumucokozara unumva sa nkukumbuye uburyo byari byifashe mama mwagira ibyo byibwiraga nyina asubira mu gikoni ariko kanya yabonye umukobwa nawe asoka mu cyumba cye ko yari yasohotse yakuyemo imyenda nyine yambaye robito niyo gusa asohotse ngo akayaga kamukubiteho gake ngo agiye no muri dushe yo hanze toilette nyine yo hanze yihagarike yongera agaruke ageze hanze rwumvisha umuziki nyine wayo mu hip hop arimo guturuka bona amatrapu yewe cyumba cy'uyu musore w'umupanga y'umushyashya ariko no musore ko najya mbona zana amademo hano mu cyumba cye amukobwa ndabona yazanye hano muri ghetto ye cyangwa aritonda cyangwa ntasheragira ariko ubundi wasabe mubaza umunsi umwe we ubwo se nabiherahera yanyumva gute se niyakumva ko nagiye kumwinjirira mu buzima we cyangwa akantekerereza ukundi si ubundi si ukumubaza gusa icyo byaba bitwaye ese wa mugani mwagira inama uyu mukobwa muri comment ajye kumubaza niba atagira sherira uyu mutako ngo arashaka kubaza nyine bamenya Kevin niba ntasheragira ngo abone yitonda umugira inama ajye kumubaza muri comment birero igiye jega nyine kwihagarika hanze yagiye abyibaza uyu mutako kubwa mama mwajyo arangije nibwo yagarutse mu zasubira mu cyumba cye akayaga kamukubise nyine ho gake minota rero n'amasabye arimo kwicuma mama nyine nyirurugo uyu mumabuja nyiribyondo arimo gutegura ku meza mama mwajyo nibwo yarimo kurya n'umugabo we barimo kwiganirira uyu mutako nashaka arajya kwiyarura kari umwana umusigaye muri uru rugo se musaza wabo ngo ko yagiye hanze ngo ko yagiye muri Amerika kure nawe akaba yarishyingiye uwo mutako nyine asigaye ari umwana umwe bamaze kuryana umugabo we amaze no kwandurira ameza abahagannye mu cyumba n'umugabo we ndetse ijoro ryari ryamaze gukura ariko nubwo baganiraga gutyo n'ijoro rikura nyine umugabo atangiye gusa nk'uwisinzira agatutsi kamutwara mama mwajyo wese uko byari bimeze n'abitotsi yari afite igihe cyose kuva barya kuva cyagiye mu gikoni yari arimo gutera imibare atekereza ukuntu ari buze kujya kwitambika uno musore w'umupanga y'umushyashya arategereza ngo amasaha agiye ntengaze gusohoka abantu bose mu gipangu nta kajagari kari hanze bagabanutse hanze amahirwe yaje ku ruhande rwe rero kuko muri karitsiye niba ari igitsinga cyacitse niyo byaragenze bite buri wahise wizimya ngo pyi arungurutse hanze rero yabonye ko ari karitsiye yose kuzamuka biryogo kuzamuka kuri 40 no kuri santara ko mu rugoro yabonaga rero ko hari umwijima nyine hijimye ari curaburindi umuriro niwe akabuza umuriro wari ubuze nyine yese amwenyura kuko umugabo yari yamaze kugona arimo gusinzira uze bwanwa nyine washyize ibintu bya orange mu bwanwa niba ari tentire niba ari hino simbisi umugore abonye asinziye agomba guhita yisohokera hanze mama mwajya nyine umumama w'igishongore w'amatayi w'ikiyobe yari arimo gutera imibare abona ko nta muriro w'ubumuntu hanze mu gihe rero uyu mama mwajyo arimo gutera imibare mu cyumba cy'umukobwa we nawe mutako umubiri we wamunaniye ibyamubayeho uyu munsi kubyemera byamunaniye no kubyakira igitanda arakirebaga akagira ngo bakimenyeho nk'amazi byamunaniye kukiryamaho ufashe foni kugira ngo ahamagare Jibril Sheri w'umukanishi ariko yibutse uburyo yamutesheje umutwe uwo munsi yese acika intege zo kuba yashyanuka nyine ngo akamuhamagara baba bavuga n'iki n'ibintu yamukoreye bwamuteje ibibazo n'ubu byanjenze gushira ibitekerezo byo bitunguranye byose bimwohereza ahita yibuka umupanga y'umushyashya Kevin nyine yo Kevin umutima we wabaye nk'uwikanze amaze kubona ko muri iryo joro wa mugani w'umupanga y'umushyashya ubu nta bufasha yamara ese ubungiye yanyumva cyangwa ni karume mwihorere ubuse nakomeza kubasha kwihangana ngiye ko numva byanze nyankaza ndiri mu ngono kuri kwihangana byanze amasango n'ibiki n'ibiki ngo yanze kugenda n'ibi baba basobanura nyine aba bahanze oya ariko ngiye gushaka icyo nakora sinakomeza kubangamirwa gutya kandi ndi umwana wo mu mujyi nkaza ndiri mu ngono kuri ngo ni umukobwa wo mu mujyi ngo nturi isugi niba babeshyira simbizi mujye mugura muri comment ibi rero byatumye uyu mutako adija nyine kuguma muri icyo cyumba cye bimugora biramwangira akuyemo ya robe danoye ahita afata igitenge arakizengurutsa mu gituza afata fone ye areba aho yasevinze izina ryo mupanga y'umushyashya yakomeje kwitegereza telefone ye atekereza kumuhamagara atinyaho gato ariko arimo kurya urutoki afite ubwoba nyine afite wasiwasi zo kumuhamagara muri iryo joro mupanga y'umushyashya muri ako kanya kandi rero nibwo uyu mupanga y'umushyashya avuye mu bitotsi bya kure yikanga akiri mu ntebe zo muri salo zikanze hijimye na ya miziki yari yacuranze yazimye yijimishe nibyo kuva yahagera
nigeze ajye muri dushe cyangwa ajye guhindura imyenda yaraturutse muri amaroji yose ariko yumva arashyushye yaragurutse ahita kuri imyenda ye afata swim afata akajerekani akijyana muri dushe akuzuzamo amazi asohoka ajya muri dushe ngo kwiyimenaho nibyo mama mwajyo rero nibwo yarasohotse akandagira ubwo amahirwe inzu kunerebeye mu idirishya abona umupanga y'umushyashya yinjiye muri dushe ndetse muri ayo masaha sita z'ijoro hari hatuje mu gipangu aricwe binatewe n'uko umuriro wabuze bose bari baryamye kare mbega yari amahirwe kuri mama mwacyo yatangiye gutera intambwe nta nkweto yambaye atagira ngo nyine hatagira umuntu umwumva none aragenda agera ku muryango wa dushe rero umva umusore ikeve ubame mama mwajyo yahamagaraga gutyo mu ijwi ryo hasi tuma umuntu uri muri dushe uyu musore umupanga y'umushyashya yikanga yikanze urufuro rwuzuye umubiri we amaze kwisiga ibisabune akaza ijerekani yongeraho gateretse ku ruhande amazi yandi yasanze mu ijerekani nyine muri dushe yasutse mu ndobo yo muri dushe ayo ngayo ari kwiyonyuguza nyine ifuro rikora ryari rikimwuzuyeho ninde fungura nigiye ni mama mwajyo yewe fungura ariko se wa mama we ubu hano muri dushe urashaka iki se ko ndi koga ariko fungura nanga kubaza ibibazo nk'iby'abana nicyo utazi se fungura no kigire nabi gafungura mama mwajyo rero nkanyuma nyiri igipangu nyine nta wasiwasi yari afite yavugaga gutyo ubwo rero uyu mupanga y'umushyashya keve yari amushyize mu bizami bitoroshye ndetse yari afite igikombe kiba muri iyo ndobo yo muri dushe kirimo amazi nyine yadashyemo amazi yabaye ngombwa ko ashaka gukuraho kujya gato ngo yumve icyo amubwira yikanze undi ahita asunika urugingira direkite muri dushe amusanzemo arahazi kumurusha muri iyi dushe yahise asubizamo agakondo avuniramo nyine arafunga ariko se mama ibi ni ibiki bigenze bite se nibyo uyu mupanga y'umushyashya rero keve bamenye nyine ikibazo yarabajije se bigeze bamusubiza yikanze iyo mikorofone nyine bayifashe kandi twibuke ko ibisabune byari byamwuzuye umubiri wose tangira kumenya nk'ababa uri kumukarabya nyine n'ibyo bisabune bamufashe nyine maze iminsi nguhiga buruko nshakishije akanya ngo nkufatishe mwakubura bari bamufashe ibintu ariko ntibibuka kuko twasize umushyushyo ubu rero niwo mwanya wanjye ugiye kurya umushyushyo cyangwa warabyibagiwe urabyibuka ariko se mama ishishi ndakwiyamye ninde nyokora iki kintu kingana gitya se banyitanye kubihereye bitewe n'ibyo yarafashe nyine ngo ari kumubwira ngo uramwitanye namuhereye nza ntabwo ba mama urabumutsindagiraho kubera iki sindi nyoko reba ariko ukuntu ari cyiza mana yanjye ubu mama rero ibyo bivugaga mu ijwi ryo hasi nibyo bitewe n'iryo furo n'uburyo aramufashe gutyo nyine ni ko uyu musore rero bari bari kumwe kumwica mu mutwe nyine ubuze aho yahera akanyabugabo avuga icyo bita akanyabugabo ni uguhakana mu bihe nk'ibi guhita uvuga ati hoyahoyahoya simbishaka basore mujye mwumviraho nyine ko arabibonye ngo biba iravuga ngo barabihunga ntabwo babyirinda ushatse kubyirinda ubigwamo urahunga ugahita ugenda byo nkaho ugacaho nyine ugahita uva muri dushe ukamusigamo reka umupanga y'umushyashya se amenye ibyo yahise yarabitekereje nyine ko yahise amenyera ahubwo akumva ari byiza nk'abahanzi baririmba ngo nshimiraho ntagera yashatse ko barinda kuva muri dushe yahise amuhindukiza amufata by'amatayi do angana gutya babandi ushobora guheka umwana ntamuzirike mu mugongo umwana akagenda yicaye kandi ntakwe ya ndobo muri dushe rero iyo yafashije nyine uyu mama mwajyo yarunamye arayifata biro byahise biha ubwisanzure uyu musore uhagaze inyuma ashaka kumucanaho mu guriro nyine yarangiye afatishije akaboko kamufashe kuri iyo ndobo kugira ngo akandi kaboko gafate ku munwa ngo ataza kuvuza induru abantu bakaba babyuka bakabyumva mama mwajyo yego mbwira sheri uri kumva rutava mu kanwa ubu rero ubungubu ntabwo uzongera kugira icyo unyishyusa ngiye kumara ibi biryo wavugaga umushyushyu ntuzongere kunyishyusa ibi ariko yabimubwiraga gukomeza nyine ewe meze nk'umuntu urimo amarushanwa yo kwiruka akoresha imbaraga zidasanzwe barakobeshye wowe no kureka n'imana irabibona sinakureka niyo byagenda bite uko ngushatse ahubwo ngiye nkubona uzanyongera n'ubundi uzabura gica nge nawe waranyiteje njye wakubwiye se ngo umere neza gutya yamaye nka data wamugana uyu musore azamucikirayo kandi yabivuze kiri bize nyine ameze nk'umuntu uri wunamye urimo koza amasahani ubona ari bize bari kudakeka ko aricyo byabwiye uyu musore ahubwo byatumye amwenyura yicinya icyara yabonaga ko uyu mumama yamufatishije kandi uyu musore niko yabishakaga udakeka ko harimo kwibeshya na guke yabaye nk'uri muri mugongo akajya afata mu bituza by'uyu mumama uyu mumama kumwe arifasha ku munwa rero byaramunaniye yatangiye kuvugira hejuru undi yarakomeje noneho umusore ubibonye bigiye kurabura amufata umunwa undi avugira mu mazuru yamaye nka data mbega rwabuze igice ese nshuti neza amatwi urakeka ko ari iki kizakomeza iyo mbimenya kiza nyuma uyu musore umukobwa nawe yari agiye gusohoka arimo gutera imibare uyu musore w'umupanga y'umushyashya bitewe n'uko shiriwe ngo yamuburiye umwanya kandi shiriwe ko yateretana na mucuti we
abonye ko Shiro amubwira ngo utahanga uje mu rugo umutakagiye kuza abwira fiye gatavumbura kuza hano hanyuma suri amagabo utwara motoera hanyuma suri amukoka ko bizamushimisha uyu musoro umupanga yamushyeshye sini bamuvumbura gakubwiza ukuri kuko uyu mutako na batera imibare cyane umupanga yamushyashya ramushaka kandi twabonye nuriye mukobwa nawe kuyavuye mu cyo none siwe wishyura ibintu byose nk'abari bagiye ku kinamba siwe wishyuye hanyuma suri umusoro umupanga yamushyashya azashyira mu gaciro uvuge ngo ubwo nabikurikiranye na mere kobwa yamwihorere cyangwa azaba nk'aba basore badatekereza kabiri amaburi afungutse mu mutwe ngo ni bakamugi harya bari muri iyi nkuru aha ni bakamugi koko kadukomeze twumve ibyishimo nyuma y'amaridoda ndagutuma imico kizakurikira umuracu nziza ikomeza kugenda izamuka iryo hakurushaho ni Clement witonda uri inshuti y'akadasoka ukomeze ugubwe neza uhahuronke ndabizi ni wakurikira umurunkizi utari umuhanga iyo ushaka guhisha abantu bahisha mu bitabo kandi izi ni inkuru zanditse mu majwi audiobooks peace and love next time.